Duhaye ikaze bakunzi ba televiziyo Rwanda, tukaba tugarutse mu kiganiro Nuza ururimi. Ikiganiro tukosora amakosa agiye atandukanye akunze gukoreshwa imikoreshereze y'Ikinyarwanda, aho tuba turi kumwe na mwarimu wacu Uwiringiyimana Jean-Claude akadusobanurira birambuye ndetse akadukosora mu mivugire. Duhaye ikaze mwarimu wacu Claude. Murakoze cyane. Mu makosa akunze gukorwa mu mvugire n'imyandikire by'Ikinyarwanda harimo ashingiye ku mikoreshereze itanoze y'inshinga. Kuba imunsi turagaruka kuri amwe muri ayo makosa. Ikibazo cya mbere tugiye kubaza mwarimu wacu kiragira kiti: nkunze kumva imvugo zikurikira cyane cyane mu biganiro bica mu bitangazamakuru binyura. Ikipe y'igihugu y'Amavubi iraza kuba ica cyane n'ibisamagwe bya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo, cyangwa ngo Amavubi yaje kuba akomeza mu cyiciro gikurikiyeho. Muri izo nteruro zombi hari amakosa arimo arebana n'imikoreshereze y'inshinga kuba. Urakoze cyane. Muri izo nteruro zombi utanze nk'urugero harimo amakosa ashingiye ku mikoreshereze itanoze y'inshinga kuba. Iyo tuvuze inshinga kuba ni inshinga dukoresha akenshi turinganiza umuntu cyangwa ikintu n'ikintu kigisobanura. Ntabwo rero bishoboka yuko iyo nshinga kuba yakoreshwa mu kuringaniza umuntu n'inshinga. Cyane cyane natondaguye. Muri urwo rugero watanze uti ikipe y'ugwa Amavubi iraza kuba icakirana. Urumva nako kuba ikurikiranye no gucakirana. N'inshinga ntabwo kuba yaringanijwe ugaragaza imiterere urwego cyangwa iki nubango yakurikiranye n'inshinga n'indi nshinga nikosa rero iraza kubicakirana n'ibisamagwe bya Repubulika bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nikosa, cyangwa ngo Amavubi yaje kuba akomeza. Urumva iyo kubikurikiranye n'inshinga ntabwo iri kuringaniza Amavubi ayivuga yenda mu buryo yakinnye mu migirire yayo n'iki. Ni amakosa rero gufata kuba ukayikurikiranya n'inshinga yaba itondaguye cyangwa inshinga idatondaguye. Dushingiye rero kuri ayo makosa izo ntero zombi dushobora kuzikosa mu buryo bukurikira: ikipe y'igihugu Amavubi iraza kubicakirana n'ibisamagwe bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ikosa. Kubicakirana ni ikosa. Mvuga inoze twavuga tuti ikipe y'igihugu Amavubi iraza gucakirana, kuba nayivanyemo, iraza gucakirana n'ibisamagwe bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Intero ya kabiri: Amavubi yaje kuba akomeza mu cyiciro gikurikiyeho. Yaje kuba akomeza. Ubangwa ikosa riri gufata kuba ukayigakurikirwa no gukomeza. N'inshinga gukomeza. Mvuga inoze wavuga uti Amavubi yakomeje mu cyiciro gikurikiyeho. Tugarutse ku gice cyacu cya kabiri aricyo ikeshamvugo. Ikibazo cya mbere tubaze mwarimu wacu kiragira kiti: umuntu ashobora guha umuntu inka atamushimiye ahubwo agamije kumugaya nko mu gihe cy'urugamba, ni ihe mvugo bakoresha bavuga inka yahawe umuntu wahunze wagize ubwoba ku rugamba? Urakoze cyane. Ntibisanzwe ubundi yuko umuntu aha umuntu inka amugaya. Hari imvugo dukoresha iyo umuntu ahawe inka cyane cyane yagize ubutwari ku rugamba, iyo nka niyo twita inka y'umuheto. Ariko ari igihe bashobora guha inka wasumbirijwe ugahunga, icyo gihe n'uburyo kugira ngo bakubwire yuko utakoze neza yenda uzikosore. Iyo nka rero baguha bakugaya niyo twita inka y'imirindi. Inka y'imirindi urumva ko harimo imirindi kwiruka, ni ya nka nyine baguha iyo bakubonye ubwo ari ku rugamba. Inka baha umuntu bamugaya cyangwa se batamushimira ikintu kiza yakoze cyane cyane ku rugamba tuyita inka y'imirindi. Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: iyo bavuze ngo runaka yinyaye mu isunzu baba bashatse kuvuga iki? Kwinyara mu isunzu ni imvugo abantu bakoresha bavuga ko umuntu yakoze ikintu kidasanzwe. Uvuga ngo yakoze ikintu cyiza atarasanzwe akora. Ushobora kuvuga uti
uyu munyeshuri uyu mwaka yinyaye mu isunzu aratsinda nuvuga ngo ntago yaramenyereweho gutsinda yinyaye mu isunzu nuvuga ngo yagerageje gukora neza kurusha uko yakoraga mu ishuri kwinyara mu isunzu no gukora ikintu cyiza utakoraga